Ariko icyo nzi cy'uyu Ugenda munsi gahoro. Nyakade. Hey! Uraho? Uraho mwene da? Ni amahoro. Ni amahoro, amakuru? Ni meza. Umeze ute? Meze neza. Emwe, ko uranzindutse, ko ndi kubona mu maso yawe wishimye, ni ubuhoro? Ntishima. Byagenze bite? Enda reba, njyewe ntabwo nzi gukoresha rya koranabuhanga ry'ino, ariko nari nkuzaniye amafaranga. Ewo, wumva ibintu by'inshuti ziberaho erega. Ndazanye ngo urakuraho 50,000. Ego baseyi bambyaye, 50,000 byose? Ni 50,000 nayasabye mama, kubera ko ndabizi wari umenyereye ngo njyewe Nyamuneza ngo nta kintu ngo nje nkumarira mu buzima bwawe. Nshatse kukwereka ko tuvukana. Rwose ibintu natekereje nakoraga wabonaga atari byo. Nyamuneza, ibintu byose nakoze nta na kimwe umpa, akaba ubukwe bwaze bwari bugiye kuba nta n'icyicuma umpaye, ariko urikosoye. Ndikosoye, ariko twumvikane, njyewe utazasuzugura, siguhaye amafaranga menshi, utazanyicaza inyuma ngo ni uko mvuye mu cyaro vuba. Nanjye nzogerageza uko nshoboye kose ko ntuzanyicaza inyuma. Shaka imbere. Nshaka. Ahantu haba hari icyo kurya n'icyo kunywa bitari ibyo mu bigogwe, utunyama. Ku buryo nzagera mu Bigogwe nkajya mvuga ngo i Kigali nariye utuntu tumeze gutya, mbese mu bukwe bwa mukuru wanje nafashe utuntu None se ahubwo dusobanutse. Wogira atya akagubita akantu k'umushanana wowe kambara. Ego, umushanana hakundi baje bambara bakarata intugu. Ego, oya, ndi umuseshyi. Yego, busibi bwambya ku buryo utakwambara, yemwe uko mu bukwe bwa mwene nyoko ntiwonyambarira wowe ukavuka we. Nyamune uzompanga ibindi. Wowe gushira ku biryose. Ibiryo byo nzobijya, ariko ibintu byo kumpanga ngo ngiye ngo nje kwambara twa tuntu njemo n'abambaye. Oya, ni ukurangaza aha gusa. Ukambara kimwe n'abandi, ukanyambara. Simbyambaye. Yego gakinga. Simbyambaye, nzojya inkwe na fanta, nje mbona utuntu ubwo agafanta gahora gasa umuhondo. Nkondo ni akahe mwene mama ko? Undi baje bakita ngo ari orange. Eh, aka orange. Hari akantu nje mbona gasa no kuryoha. Eh, bazakwicaza imbere. N'akandi gasa Nzabwira n'umutobe. umuntu. Twombi si botumva. Ibo tugu tuzaba duharerega burabukwa n'ubw'abasirimu nyabona. Uzomba. Babaje nuko uzoza wambaye nka bya bikaha, ayiga witeka we, uzaza wambaye neza. Nyakade wije umpange, ntundusha ubukuru n'ubwenge, nzibimbera wije ufate ibyawe ngo ari byumva wongira zo nanabikubwire utazotunguka. Nzambara yakanzu yanjye y'igitenge ifite amaboko ageze hano, ifite n'akajosi kageze muno. Umuhe? Muno. Hasi igeze he? Igeze hasi nyine, ntuzi ko nje nambara uduce, sindi igice. Ariko yemwe, ego yemwe witeka, nta kibazo. None siko nta nagushira. None se Ntacyo kuko bitwaye. uri kunseka wowe, wowe ikanzu z'ubwo ntiziba zigeze aha. Ariko ibirangaye urutugu nyabuna aha hose hagaragara. Ntoyamba. None ntabwo uzakora. Nzoambara ntabwo nidodeshereza, ntabwo umuntu yadodesha kera. Eh, ngaho reka tuteye gutinda, hari byinshi ngiye kwitaho. Urakoze, Imana ikongere umugisha. Reka nanjye ngire ibyo ntitaho mu nzu. Mama hari ubutumwa ariko yampaye. Ngaho mbwira. Mama yambwiye ngo ntabwo yabonetse. Eh. Baramubwiye ko hari abandi bakobwa b'ini Kigali bagufitiye ikirori. Arambwira ngo nkubwire uzogire urugo rwiza, ukumva? Nyarakabya. Kandi ngo uzobyare uheke, Imana izakubakire, ntukabure amata ku ruhimbi, kumva? Kandi ngo ntukamutenguhe ku nama yakugiriye, ku burere yaguhaye nk'umubyeyi, ngo uzagerageze. Urakoze, umubwire Hari ngo byinshi ngo uzaje ubona, ariko uzaje wihangana, ugerageze, usenge cyane, Uwiteka ngo azabigufashamo.